abagize Imana bakora ibyo amategeko ateganya nabwo ntituzareka kugenzura kuko ni inshingano zacu tugenzura ibyo bakora tugenzura uburyo babikora tugenzura rimwe na rimwe iyo binadushobokeye ibyo babwira abanyarwanda kandi dukwiriye kuba tunabigenzura izo ni inshingano zacu ibyo babwira abanyarwanda izo ni inshingano zacu yego yaba abantu bubahirizaga ibyo baduhaye yes ko buriya mu bintu dusaba umuryango ushingiye ku myemerere uzigisha n'abantu mbere y'uko batangira badushyikiriza ibyo bita inyandiko yerekana imyemerere yabo statement of faith iyo statement of faith yerekana ibyo bemera akenshi ikanerekana n'ibyo bakora ikibazo rero kiba hehe ikibazo kiba yuko ibyo barabivuga barangiza bakifata nk'aho bidahagije hari ibintu bibiri birimo hari koko amatorero n'itorero imbere abantu basa nk'aho bahaba bakava kuri statement of faith bagatangira kuvuga ibindi ngira ngo kugira ngo bakurure imbaraga nyinshi cyangwa bakurure abantu benshi bagomba kwigisha bijyanye n'ibigezweho iyo ababigishaga ibijyanye n'ibigezweho ariko hari ubwo babyigisha mu buryo butanagezweho bigezweho n'ubuhanuzi butanga ibitangaza kugira ibigezweho ujyana abantu ukanyarira ntabwo ari byo ariko tuvuge no ku kindi cya kabiri harimo n'abantu bahisemo gusohoka mu matorero bagafata ubwo buryo ngiye mbona ari manipulation wari uzi ko hari umuntu ushobora kuzunguruka imyemerere runaka insengero runaka ashaka ubuhanuzi bumuha ibitangaza bijyanye n'ibibazo afite ahubwo aho niho hari ikibazo ngira ngo abasenga njya numva muri Bibiliya babivuga ngo Yesu yarababwiye ngo ibya Kayisari babihe Kayisari kandi iyo Bibiliya nanone iravuga ngo udakora no kurya ntakarye ngira ngo abantu bakwiye guhugurwa bakamenya ko gusenga ari imibanire n'Imana abanyamadini benshi bari kuvuga abayobozi b'amatorero kuri ubu ngo bari kuvuga bati murirengagiza ahantu u Rwanda rwavanywe n'amasengesho urabasubiza icyaka kare murakoze cyane ariko turabizi ko amasengesho adafite ibikorwa ntacyo yagira atanga ntabwo jenoside yahagaritswe n'igitangaza gusa guhagarika jenoside yakorewe abatutsi byasabye ingabo zitanze zikabamo n'izipfa ntabwo turi mu gihe umuntu yicara mu cyumba agasenga ibiryo bikikubita hasi bikaza turabyuka tukajya gukora muri se nicyo gituma uri aha ngaha kuri televiziyo y'amasaha ibyo rero nibyo abantu bagomba guhugurwa kwemera Imana no kubaho Imana ifite ubushobozi bwabyo ikora ariko Imana ntitegekwa gukora Imana igomba kubizura u Rwanda ariko abanyarwanda bagomba kumenya ko ari abanyarwanda aribo bazarukorera bakaruteza imbere kuvuga rero ngo kandi cya kabiri muri se kiri ukuri ntago hahagaritswe amasengesho na rimwe nta dini zifatika zikora ibyubahiriza amategeko zahagaritswe Godwe yakubwiye ngo yasenze Pasiteri uriya wakubwiye ko yakira abantu barenga 1000 bakaba bafite ubwiherero kamwe ku bagabo kamwe ku bagore kandi akenshi baba mu rusengero amasaha arenze 2 ntabwo aho hantu haberanye n'umunyarwanda twifuza ntihaberanye n'umuntu ufite agaciro bivuze iki rero hafunzwe abo bose birengagije cyangwa barenze ku mategeko hafunzwe aho hose hatujuje yaba byashobokaga ngo habe hose nyine hatujuje ibisabwa kandi ikigambiriwe naho ikigambiriwe ni ukuvuga ngo ukwiriye gukora koko itegeko nshinga ryacu mu ngingo ya 37 yubahiriza uburenganzira bwo gusenga no kwihitiramo aho usenga ariko nanone rikavuga ngo bikorwa ku buryo buteganywa n'amategeko uru Rwanda rwashyizeho itegeko ryihariye rirebana n'imiryango ishingiye ku myemerere rivuga ibyo bagomba kuzuza mbere y'uko bikora rivuga aho bagomba gusengera uko hagomba kuba hateye n'ibisabwa kugira ngo hemererwe gusenga ikirimo gukorwa muri iri genzura gishingiye ku kutubahiriza ibyo by'ingenzi ibyo itegeko ryashyizeho kugira ngo umvishe uko babivuga ati twebwe amajwi yacu ntituyafata ku buryo abangamira abaturage agomba gucuranga ku buryo no hakurya bumva ko urusengero rwateranye abandi bakabyina ariko muri abo baturanyi harimo umuganga waraye uvura ukeneye kuruhuka kugira ngo ajye kuvura abandi nanone harimo abantu benshi twese twirirwa dukora dukeneye kuruhuka mu masaha yacu yo kuruhuka ariko manywa hari abandi barara bakora ariko aha hafunze hariya hadafunze nabyo
ni ugutanga serivisi itanoze. ngira ngo niba hari abagize ibibazo mu by'ukuri ku byo bemera banakora kubera yuko inzu kanaka y'isengero yari ifunze, umuyobozi we w'idini akaba atarashoboye kuvugana n'urusengero byegeranye rwabo, akaba atarashoboye kuza kumuhera isakaramento aho ari, ubwo mu by'ukuri ubwabyo haba harimo ikibazo cy'imikorere. ariko twumve ikintu gikomeye, ntabwo kuba ufite uburenganzira bwo kubona isakaramento biguha uburenganzira bwo kuribonera hadakwiye. niba umuyobozi wawe w'itorero yari abizi ko akora ku buryo butemewe n'amategeko, byaba bisa nko kuvuga ngo umuntu ushonje afite uburenganzira bwo kurya ibyo yibye. ntabwo ari byo. ni ngombwa yuko abantu bahabwa ibyo by'ibanze. ariko ukansubira no ku kindi, mu by'ukuri iyo urebye amadini menshi dufite muri iki gihugu, hari ibikorwa byinshi byiza bihari. 54% y'amashuri abanza n'aya segonderi, yewe niyo ugeze muri kaminuza, dufite kaminuza zirenga 10 zashyizweho n'amadini, zashyizweho n'imiryango ishingiye ku myemerere. ni nacyo gituma u Rwanda rwashyizeho itegeko kuko u Rwanda rubemera nk'abafatanyabikorwa. ikindi buriya iyo bagiye kwiyandikisha, wenda kugira ngo abantu bajye banabisobanukirwa, idini riragenda rikajya ku karere rikabasaba urwandiko rwita urwandiko rw'ubufatanyabikorwa mbere y'uko baza muri RGB. urwo rwandiko barubona bamaze gutanga ibyo berekana bazakora, binasubiza ibibazo byo muri sosiyete yacu, byubakiye ku cyo ako karere kifuza kugeza ku banyarwanda, nacyo cyubakiye ku cyo abanyarwanda bifuza kubaho mu gihe kiri imbere. ibyinshi rero birimo kuba nk'ibyo turimo kuvuga, mu by'ukuri ni ahabaye kurangara. kandi watanze urugero rwa Yesu cya gihe yakubitaga abantu akabakura mu rusengero. biragaragara ngira ngo nicyo gituma biri no muri Bibiliya icyo gihe ko abantu bajya bafata urusengero bakarugira icyo rutakabaye, bakarugira isoko. Imana rero yahaye ubwenge, bagacuruza ubuhanuzi. Imana yahaye ubwenge ubuyobozi bw'u Rwanda. twifuza ko abantu basenga bibahesha agaciro, bihesha agaciro igihugu cyacu, kuko umunyarwanda twubaka. iyo urebye icyerekezo 2050 mu ijambo ry'ibanze rya nyakubahwa perezida wa repubulika, hazamo kuvuga ngo ntitunyuzwe n'abo turi bo, ahubwo turifuza kuba abanyarwanda bashoboye, bafite ubuzima bwiza kandi bafite ubushobozi, banafite agaciro. akavuga ngo ni bande bazabidufashamo. imiryango ishingiye ku myemerere iravuzwe neza. hanyuma tukavuga ngo icyerekezo 2050 ni inzira yo kugera kuri abo twifuza. imisengere rero ivuguruza ibyo. nta nubwo mu by'ukuri iyo umuntu utashobora kumugeza mu Rwanda ntabwo wamugeza mu ijuru. u Rwanda twifuza rufite umuntu udashoboye kumugeza mu Rwanda, ukamwicarana mu karere ka Muhanga, ntashoboye kujya mu rusengero rwa Muhanga, akajya akanyarira, agafata risiki, bamwe bakagwayo. muri iyi weekend mwarabibonye hari uwaguye mu mazi ngo arabatizwa. ibyo bintu bidatuma umuntu ashobora kuba umunyarwanda ufite agaciro, utamugeza mu Rwanda ngo abe umunyarwanda wemye. ibisabwa by'ibanze ubundi bishingiye ku bintu bitatu. icya mbere gikomeye ni ikirebana n'aho abantu bakorera, imyubakire y'aho bari. hari ibisabwa bishingiye ku ho batuye, ni nako itegeko rivuga ko bubahiriza ibijyanye n'imyubakire y'aho batuye. urugero nk'hariya Huye, ziriya nsengero turi kubona buriya ntabwo zahawe occupation permit, ntabwo zubatswe bikurikije amategeko. zagombye, ibyo byo biragaragara ko atari byo, kubera yuko nta kuntu wagira tuwarete imwe cyangwa ebyiri occupation permit uyifite. gusa wenda twibuke ko hari amatorero menshi yubatswe kera, mu magenzura bitugaragariza ko ibyo batabifite. akaba ari mu by'ukuri abantu bareke kumva ko dukenera urupapuro gusa. ni byombi, hakenerwa urupapuro ku myubakire, ariko hagakenera no kureba uko ahantu hameze hanateye. inzu y'urusengero muri iri tegeko isaba ko igomba kuba ifite uburyo bufata amajwi. gufata amajwi, reka tunabyita ukundi. gufata amajwi ni ukurinda abantu urusaku. ari abarimo imbere hari urwego, kandi abantu babyumve ni uko abagore benshi mubona bazana abana babahetse. ruriya rusaku rusohoka rukajya kubyutsa umuturanyi uri muri metero zingahe, cyangwa rimwe na rimwe uri mu kilometero, rwa ruhinja turimo kurera
mu rusengero urwo rusaku bw'ayo matwi yarwo kuko azarubasha tubitekerezeho tuvuge ngo ese ubundi abari mu rusengero rurenga rugasakuriza hanze bo bari bazima. Hariho amabwiriza avuga ibipimo by'urusaku rwemewe imbere n'urusaku rwemewe uvuye mu rusengero imwe, ari n'urusaku rutuma abantu badashobora kugira ibibazo by'ubuzima. Byumvikane ko umuntu asabwa ko amajwi ye atarenga. Hari abo bisaba kubaka nk'uko iyi studio yubatse bitewe n'aho urusengero ruri, bitewe n'amabwiriza arebana n'imyubakire y'aho bari. Hari n'abo bisaba kugabanya imfatamajwi zabo, kugabanya uburyo ingoma zabo zivuga, kuko ntabwo zivuze rega ubundi ushatse kuyivugiriza ku murishyo muto wabikora. Icyo ni kimwe. Icya kabiri hagomba kuba hari umurindankuba. Tubyite muri rusange ibintu bituma abantu batahungabana haramutse hari igiteye. Icya gatatu gikomeye hagomba kuba hari ubwiherero buhagije kugira ngo abantu bangana gutyo urujya n'uruza batanandurira, ubwiherero buhagije n'isuku ihagije batanahandurira, n'ibindi bikeya bigenda byiyongera kuri ibyo bijyanye n'ubwiza bijyanye n'isuku. Urusengero ruri mu mujyi wa Huye cyangwa se mu mujyi wa Kigali, ibyo ruzasabwa nibyo urusengero ruri Ngororero mu gasantere runaka bizasabwa? Urusengero ruri mu mujyi wa Huye, ururi mu mujyi wa Kigali n'uri Ngororero mu gasantere bisabwa kuba byujuje ibijyanye n'imyubakire y'aho biri. Nta rusengero rwemerewe kugira urusaku rurenga rushobora kugira nabi aho abo basengana, rurenga rushobora kugira nabi hanze. Gusa aho bitandukanira nihe, uw'i Kigali bishobora kumusaba kubaka bya bindi bakoresha matera, bakoresha ekipima zikomeye. Uwa Ngororero nawe afite inshingano yo kudasakuza, yo kutagira amajwi arenga. Uburyo abikora bijyanye n'imyubakire ya Ngororero. Nta hantu muri iki gihugu hatari inzego zirebana n'imyubakire, aho niho bitandukanira. Ariko igisabwa n'itegeko cyavuze, iri tegeko ryavuze yuko ku bijyanye n'imyubakire hubahirizwa ibisabwa mu myubakire y'aho agace urusengero rurimo. Ibyo rero abantu babyumve gutyo, ntabwo basaba ko buri hantu hagiye matera, kuko gufata amajwi hari ubwo bivuga kutayakoresha. Dufite inzego z'abantu basenga mu buryo bucecetse cyane, abo ntiwabafungira kubera urusaku kuko nabo ubwabo ntibarwemera mu myemerere yabo. So icyo ngicyo ni ikintu kigereranywa bishingiye n'aho abantu batuye. Navuga ku bisabwa bindi uretse ibyo by'aho gusengera n'uko hameze, ubundi ikindi gisabwa n'ubuyobozi n'amashuri y'ubuyobozi. Itegeko rivuga yuko abayobozi ku rwego rw'igihugu bagomba kuba bafite amashuri, kaminuza isanzwe n'impamyabushobozi ya teoloji, cyangwa kaminuza kuba yarize afite n'amashuri ya teoloji. Ibyo bikaba ku rwego rwo hejuru kumanuka kugera ku rwego ruyobora izindi. Ndatanga urugero rw'amatorero menshi muzi agira paruwasi. Niba paruwasi munsi yayo ifite amakanisa, ubwo ni muri Anglikani wenda n'abandi baporoso, uwo nguwo kuri paruwasi afite inshingano zo kureberera ayo makanisa. Yewe itegeko rifite uburyo busobanutse. Impamvu ni ukugira ngo arinde abayoboke kwigishwa ibitari byo, kuko uwo muntu afite inshingano zo kubazwa ibyo we yigishije ariko n'ibyigishijwe n'abari munsi ye. Nicyo gituma itegeko ryanditse gutyo. Ntibikuraho uburyozwa inshingano cyangwa cyaha kuri wa wundi wigishije. Abari munsi nabo bagomba kuba bafite iyo mpamyabumenyi ya teoloji? Ntabwo ari ngombwa ku rwego iyo itorero ako ka branch ko hasi. Urabizi ko nko muri Kiliziya Gatolika hari ahantu hafite padiri mukuru ujyuza, ariko hakagira umwarimu wigisha mu minsi isanzwe. Ibyo ukuri ku itegeko ni uko abo bari ku rwego rwa urwego rwa santarari, ntago ngira ngo abasenga yo murabizi ntago hagomba kuba hari umupadiri buri gihe, ariko agira igihe aza gutanga ya masakaramentu mwavugaga. Kuri santarari
ku ikanisa ntago dusaba kuba afite kaminuza, ariko padiri ushinzwe iyo santarari afite inshingano zo gukurikirana, yewe hakaba n'inshingano aba akwiriye kurinda kugira ngo hatagira ikosa rikorwa no kuyobya no kwigisha abantu bidakwiriye. Iyo atarinze aba akwiriye gufata ibyemezo bihana kuva akimara kubimenya. Iyo ibyo atabikoze twebwe dushobora kubaza ku rwego rw'igihugu tukababaza inshingano, ariko ntibitubaza no kubaza inshingano wa muntu uyoboye paruwasi cyangwa uyoboye santarare ugomba kuba afite amashuri. Ari naho itegeko ryahaye igihe cy'imyaka 5 mu nteko. Mu by'ukuri abahagarariye inzego z'amadini twari kumwe nabo tuganira kuri iryo tegeko, baratubwira ati rwose muduhe imyaka 5. Nibo bayisabiye? Twe twasabye 4 nka leta, barangije basaba 5. Uzaba atujuje ibyo azaba atara, icyo ni igihe gihagije umuntu kwiga kaminuza, ni imyaka 3 yarageze. Hari benshi twanashima bashyizeho za kaminuza zigisha teoloji. Hari iriya kaminuza y'Abangilikani, hari kaminuza iba Kicukiro ya New Life. Izo ni kaminuza zashyizweho, twari dufite nke zishyirwaho, yewe banigisha abantu, ariko hari abandi batagiye kwiga. Urusengero rurafunzwe, ruhise rukemura ibibazo rwari rufite. Ni mu gihe kingana iki rushobora kongera gufungura? Ngira ngo Maurice twari mu gihe cyo kugenzura, sibyo? Iyo abantu barangije kugenzura baricara noneho bakanonosora ibyo basanze, nabo ubwabo bagenzuwe bakaba barimo kwikosorera ibyabo. Ngira ngo hazabaho igihe kitari kinini cyane, biterwa n'ibyo abantu batujuje. Nanone hakabaho igenzura, hakabaho kureba ibyujujwe, kureba ibyihutirwa bishobora kunozwa. Igenzura n'ubundi rigomba kurangira, abantu bakareba ibyo bakuye mu igenzura. Turimo kunoza, turimo kurangiza, nta minsi 2 cyangwa 3 igenzura ritarangiye. Nituva muri ibyo tuzasuzuma ibyavuyeyo. Nabo ubwabo ntibicaye barimo kugenda batubwira ibi ngibi twaburaga. Ugira ngo wumvishe pastor ibyo yavuze, ati iki cyo twakibonye, iki kirimo kuza, iki nacyo tugiye gushaka beto. Bari muri ibyo bikorwa, ibyo ni iby'ingenzi. Ariko ndagira ngo mvuge ku kindi, ibintu byigishwa abantu bibatesha agaciro, bibanduza, bibabuza inzira y'iterambere, ntabwo bizigera bibona umwanya. Inyigisho itesha agaciro ni nk'iyi, urugero? Ngira ngo Maurice nawe nyikubajije wayibona. Hari abantu bigishwa, umuntu akaza akavuga ati buriya rero inka ihagarariye Satani. Byigeze kubaho ubuhanuzi bwanze inka, gahunda yagira inka igitangira. Noneho umuntu yavuga ati uyu muntu aguhaye inka, ngiye byambayeho. Umuntu yaraje arambwira ati narose, umukozi yarambwira ati narose umuturanyi aduha inka. Ndavuga nti Imana ishimwe tunaturanye neza. Atari kuwe ntabwo ujya umenya iby'umwuka. Ni ngaho rero ati inka ihagarariye Satani. Ndavuga se wa mukobwa, ko kera muri Bibiliya numva bavuga ngo ingurube ihagarariye ibi, ko bihagega bavuga ibindi, inka ijite. Ndaraka ndamwicaza, ndambwira ibintu wabikuye. Ati ni ubuhanuzi. Ndamubwira wa mukobwa, noneho mbihuje nshubije inyuma nsanga ba bandi nyine bashaka kwangisha abantu gahunda z'agaciro, gahunda zibarinda, binjiye barabuza abantu gufata inka muri gira inka zakabaye zibavura, ukanayoberwa n'ikibibatera. Ngira ngo si imyemerere pe, mu by'ukuri ntabwo aba ari imyemerere, kuko abafite imyemerere nyayo basengera abantu babo ngo bakore bazane n'ibyacu. We niba ubuza umuntu udafite umwana, udafite uko bamugenza, harimo ababuza abantu kwikingiza pe. Ukibaza, tekereza iyo tutikingiza muri iriya covid, umuntu agahaguruka akabwira urusengero ati ntimwikingize. Ubwo iyo myigishirije igihugu cyahagurutse cyashatse n'inganda zituma dushobora kurindwa, hakabaho umwe muri twe ushobora kudufata. Ngira ngo covid yatwigishije ko bishobora gusaba ko ujya kure y'abandi kugira ngo barinde, undi agahitamo gufata inzira yo kutaturinda ahubwo gushaka kudutesha agaciro. Ngira ngo haba hari ikibazo. Hari abigisha bene ibyo, hari abahanura bakanga abantu. Erega buriya kamubwira ikibazo aho kiri, ikijyana abantu kanyarira gishingiye ku Mana bababwiye. Ubu bugenzuzi buramara igihe kingana iki? Turimo gusoza muri iki cyiciro, turimo gusoza mu minsi 2
mu minsi 3 turaba tumaze kubona byose, ahari hasigaye ni hake cyane. N'ubundi twari twihaye igihe kitarenga ibyumweru 2 tugenzure, hanyuma dusaba abantu kureba neza ibyavuyemo. Ikindi buzatumarira ni ugusobanukirwa igitera aba bantu n'iki, ikibatera iki, ariko no kuganira. Nanone turaganira n'abayobozi b'amadini n'amatorero bavuye mu gihugu hose kugira ngo tubereke dore ibyo twakuye mu igenzura. Mwebwe birababereye. Umupasiteri ufite chapelle runaka cyangwa se urusengero ruto ahantu hatanagera imodoka arasabwa gukora parikingi nawe? Ngira ngo ikintu gikomeye arasabwa kugira isuku. Isuku izengurutse umuntu ari ikintu gikomeye nakomeje gusubiraho bino mu itegeko. Ariko tubitekerezeho, nibura ukwiye kuba ufite ahantu ugize umuntu ugira ikibazo muri mu rusengero, ambulance yaza ikahamukura. Dutekereze ku rwego rw'ubuzima, bibaye ngombwa ko abo bantu haza kizimyamwoto ntibikare, ariko haza kizimyamwoto, haza ambulance. Twigeze kugira urusengero rumwe inkuba irakubita abantu 7 bapfiraho, habamo n'abandi bakomeretse. Ngira ngo abantu bajye bumva birenze mu kuzana amamodoka yo guparika ngo mujye gusenga, kuko buri gihe abantu batekereza mu kurinda abantu. Ufite urusengero ruri nka Kanyarira, umusiga imodoka hasi mukazamuka imisozi mwambutse imigezi nta bwato burimo, urumva risika hwiri. Bisubizwe na cya kindi, icya mbere ni isuku. Bashobora kuhashyira parking, bashobora kuhatera ibyatsi, bashobora kuhakora ikintu cyerekana ko ari ahantu abakera bo ngo bahitaga hera. Ntabwo ushobora kujya hera uciye ahirabura. Yego, ni byiza ko abaturage bamenya ko kwemera atari ikiyobyabwenge. Yego, ntabwo bajya gusenga ngo ubwenge buyobe, ahubwo kwemera ni ukubaho. Niba bafite ibyo bemera pe, bakwiriye kuba barigishijwe ko kwemera kwabo gufite agaciro kubahesha agaciro. Cya kabiri ngira ngo navuze na mbere, insengero zigomba gutekereza n'abayobozi bazo umuntu niba koko bamuyobora. Ntabwo numva ko yayoba. Ngira ngo urugero atanze ni urwa ADEPR hariya muri uyu mujyi wa Kigali. ADEPR ihafite insengero zingana, aho mperukira, zingana n'utugari twose turi muri uyu mujyi 160 ngira ngo, cyangwa 161. Ubwo ahantu hari insengero 161 zingana uko zingana, umuntu yabura ataho asengera niyo waba wafunze 50% yazo. Mfata icyo. Ngira ngo abantu bagomba no kugabanya ubwo bucucike bw'ahantu hatoya henshi hasengerwa, bakubaka neza, bakubaka hajyanye n'igihe, bakagabanya nyine n'utwo tuntu, ahubwo bakagura ibikorwa bindi bifasha abaturage kutiheba ngo bajye gusenga nk'uburyo bwo kwihisha. Ni byiza koko imyemerere yafasha abantu kugira ingeso mbi bavamo. Uvuze ku mabranche y'itorero, ariko reka turebe umubare w'amadini ari mu Rwanda. Dufite amadini angahe mu Rwanda? Amadini arenga, imiryango ishingiye ku myemerere tuvuga muri rusange. Ariyo madini, ariko urabizi hari ubwo bagira n'iby'ababikira n'ibindi. Yego. Agera kuri 500. Arengaho gake. Umubare w'insengero? Ariko aho niho ntashaka kujya neza, kuko umubare w'insengero turi mu gikorwa cyo kuzinoza ngo tuzimenye. Ariko ADEPR yonyine ifite insengero zirenga 300 n'ijana cyangwa na 200. Abadventiste b'umunsi wa karindwi main yabo ifite insengero zirenga 2,000 mu gihugu hose. Ubwo tekereza buri diocese ya Gatolika ahenshi nta bari munsi y'igihumbi na. Imisigiti mperuka ari ndi bunoze neza imibare, ariko irenga 300. Birakuba kandi ubwo urumva simvuze rwa rusengero za zindi iba rumwe. Imibarire y'insengero zacu nuko imibare ntayizanye, kuko dufite n'ubundi twari tumaze igihe muri bya bindi babazaga, twari tumaze igihe dukora mapping. Icyo gihe tumaze kubabwira ko tuzagenzura, twabasabye kudushyikiriza ku inzego z'idini, kudushyikiriza ahantu hari urusengero n'abayobozi barwo hose. Iyo mibare nkubwira imwe nibyo twagiye dushyikirizwa. Baba no mu maforum. Yego. Umbrellas nako baba muri umbrellas. Umbrellas ni ihuriro ry'amadini.
izo umbrellas nazo twazisabye kugira ngo babandi ari urusengero rumwe ruri Kicukiro rutagira amashami nibura nabo tumenye inzu zabo basengeramo turabazi ariko tumenye inzu zabo basengeramo aho ziri iki ari cyo kiri ukuri rwose ntibyaba bitangaje kandi ntibitangaje dufite insengero ziruta amashuri ari muri iki gihugu uku kuzifunga ko bishobora gutuma mu rugo hahinduka ahantu ho gusengera ibyumba by'amasengesho icyo ni cyo cya mbere ntabwo turimo gufunga insengero mbere na mbere gusa turimo kugenzura ko zujuje ibisabwa ariko ibyumba by'amasengesho byo birafunze ntabwo amategeko abyemera ntabwo ubuyobozi bubyemera kuko mu itegeko harimo ahemerewe gusengerwa ntabwo mu rugo rw'abantu abarutuye bashobora kuhasengera kuko nkeka ko abantu badasenga ku cyumweru cyangwa ku wa gatanu cyangwa ku wa gatandatu abaturanyi babiri batatu bateraniye mu rugo bakaza gusenga isengesho ntabwo ingo ari insengero ngira ngo icyo cyumvikane abantu batagira ingo zabo insengero bo nibazigira insengero ibyo ntabwo amategeko y'iki gihugu abigendera inzego z'ibanze ubwo zirasabwa iki zirasabwa gukurikirana kugenzura no guhagarika aho bikorwa abanyarwanda ngira ngo tubibutse rwose gusenga biremewe ariko bikorwa ku buryo bwemewe n'amategeko umuturage ntashobora kugira uruhare mu kubaka urusengero cyangwa se umutungo w'idini rye birashoboka ahubwo nibo babikora n'ubusanzwe nibo babikora kandi babikoze nta gahato babikoze badateshwa agaciro abenshi babikora nk'uburyo bwabo bw'imyemerere yego icyaba ikibazo ngira ngo Botuwe yavugaga niyo abantu babitegetswe urwo rugero utanze abaturage baragendaga bagatanga n'ibyabo bagafata ingwate kuko bari bashyizweho igitsure gikomeye cyane bisa nkaho mu kuzuza hoteli bisa nkaho kutabikora bigatesha ubukirisitu ngira ngo ako gahato gateye gutyo ntabwo kemewe pe babishoboye babishatse ni uburenganzira bwabo nk'uko abaturage bashinzwe kwikorera ibyabo neza aho batuye bakahagira heza aho basengera rwose biterwa n'aho utuye ngira ngo wigeze unabona umuntu araza akakubwira ati twebwe dusengera muri iri torero kandi turi mu gikorwa cyo kubaka mudufashe icyabaye cyiza kuri ibyo ku banyarwanda ni n'uburyo bumwe bwo kwigira kuko akenshi ahajya hagorana ahandi ni uko haba hari undi muntu ubaha amafaranga akabaha n'ibitekerezo akabaha n'uburyo bakwiriye kubigenza ukabona urusengero mu minsi 5 ruruzuye ariko uwarwujuje ashaka abo banyarwanda baza kuzamo aho niho bigoranira abaturage babihisemo babishoboye batahaswe bakunze gusenga ariko ntibabone urusengero gusa ngira ngo ni cya kintu nsubiraho bakabona ishuri bakabona ibintu birenze kimwe kuko iri torero igihe ubuyobozi bw'akarere bubahaye urupapuro rw'ubufatanyabikorwa ruba rwemereye ngo gusenga ntacyo bitwaye rutubwira ko gusenga uwo mufatanyabikorwa ikintu gikomeye bemera ni uko bamubona nk'umufatanyabikorwa uzabafasha mu myumvire y'abaturage uzabafasha mu iterambere uzabafasha mu kwigisha abana uzabafasha mu kwivuza ubundi nabafasha myumvire bagize myiza so umuturage rero kuba ashobora kugira uruhare mu kubaka itorero rye atabihaswe ngira ngo mwarabibonye amakiriziya menshi ubu twubaka muri iki gihugu abanyarwanda nibo bayiyubakira yewe harimo n'ishema ryinshi kuko usanga n'amashusho arimwo akoze kinyarwanda ngira ngo nabwo ni uburyo bwo kwigira gukomeye cyane abanyarwanda barimo kugira ariko ibyo mu gihe cyose babikora ntabwo umuturage akwiriye kubikora we atagaciro birasaba ko mubabwira ko bizagaruka cyangwa hari igihe runaka bigeraho bigaragara icyambere ubugenzuzi buhoraho kandi bugomba guhoraho abambere bakwiriye kubudufasha ni abayobozi b'amadini n'amatorero ubwabo bakajya bahora bisuzuma babwira n'abaturage ibyemewe kuko ngira ngo mvishe hari umuturage wavuze ngo ayo mabwiriza akwiriye kuza mbere itegeko ririho guhera 2018 ninde ushinzwe gufunga urusengero ubifitiye uburenganzira urusengero nk'inzu yego muri iki gihugu tugira abantu bashinzwe kubahiriza ishyirwa mu bikorwa ry'amategeko yego ngira ngo ahasuwe hose ba executive b'imirenge n'amatsinda y'abandi bakorana nibo bagiye gushyira mu bikorwa icyo gikorwa ngira ngo urabyumva ni nacyo gituma bitwa ba executive yego kuko bashinzwe gushyira mu bikorwa ibyo amategeko ateganya
twebwe nk'urwego rw'igihugu n'izindi nzego dukorana twibutsa abantu amabwiriza, twibutsa ibyo amategeko asaba. Iyo bibaye ngombwa ko iryo dini rihagarikwa cyangwa rigakurwa mu madini akora muri iki gihugu, urwego rw'igihugu rw'imiyoborere nirwo rutanga icyo cyemezo. Abatazabasha gukurikiza ibyasabwe, urugero hari nk'abantu bafite ishantiye y'urusengero ari cyubakwa kandi ubona ko santarare basengeramo ishaje, bakaba niba batujuje ya nyubako batazabasha gufungurwa, bizagenda bite? Bazabanza buzuza inyubako. Ubu hafunzwe inzu z'isengero. Ngira ngo abantu bayobora n'amadini bakwiriye kugira ubushobozi bwo gukoresha uburyo n'amahirwe bafite. Erega ngira ngo n'umubare bafite ntabwo ari ngombwa hose ko bawugira. Buriya twabonye iriya santarare, ariko ntugire ngo hari ibirometero 5 cyangwa 6 biri hagati y'indi ihari. Hari n'ubwo usanga abantu bava kure kurusha aho baturanye. Yego. Bagomba nabo kuganira n'abakristo babo niba bahaye agaciro abo bakristo, nta shyano ryaguye. Ishyano ryari ryaraguye, abanyarwanda kujya babyuka buri munsi bakajya gusengera ahatemewe, ahadakwiye. Niba hafunzwe kubera ibintu kanaka bituzuye, niba inzu yafunzwe kubera ibintu kanaka bituzuye, iyo nzu ntishobora gukora itujuje ibisabwa. Arushaho kuvuga ati ibisabwa byose narabikoze, ariko ntibankinguriye imiryango, nararenganye, nasabwa ruswa. Inzego z'ibanze zishobora kwisanga mu gukurikiza amabwiriza, ariko hakazamo nanone no gutanga akabahasha kugira ngo ibintu bigende byihute. Iyi ruswa mushobora kuba mufite uburyo ki muzayikurikirana? Inzego zisanzwe zikurikirana ibyaha mu Rwanda zirahari. Yego. Gutanga ruswa no kwakira ruswa ni icyaha imbere y'amategeko yacu. Yego. Birumvikana rero uko byagenda kose ntabwo ikibi gikosorwa n'ikibi. Abazagerageza kubikora amategeko azubahiriza. Ejo twasanze abari bafungiwe, n'ejo bundi hari hamwe habiri abantu bahagurutse biha ububasha bajya gufunga, bajya gusiyingira. Abo bantu barimo kubazwa inshingano, kuko nanone ntiwajya urenga ku mategeko uko ubishaka, uko ubibonye. Niba bataragera kugomba kubazwa inshingano nk'uko bazibajijwe, wijya mu guhangana n'ikitari cyo, hangana no kubukora ku buryo butemewe n'amategeko. Nuriya nawe yewe ni mugenzi wawe mubwire ko atakwiriye gukora ku buryo butemewe n'amategeko. Igihe tuzaba abarinzi b'indangagaciro zacu twese no mu madini ubwabo, buriya rwose umbrella zabo zikwiriye kuba arizo zijya muri ibyo zikabwira umuntu sigaho, sigaho uradusebya, sigaho uratesha agaciro abanyarwanda, sigaho ntabwo ari uko dukwiriye gukora. N'abakristo ubwabo n'abandi bemera bakwiriye kubwirana sigaho, bakavuga bati ariko ahantu twinjiye ko ari mu mwobo turajya he? Ku Rwanda n'imihanda yarubatswe n'ibindi byose, turajya he mu mwobo? Amategeko yacu avuga ibyo tudashobora kwihanganira nk'igihugu. N'abo bantu baba baratubwiye uko bazasenga hatarimo ibyo by'amacakubiri, hatarimo ibyo bitesha agaciro abanyarwanda, hatarimo kwigomeka. Umuntu wigometse ku mategeko, iki gihugu kigira uburyo bwo kumukurikirana. Nicyo gituma hari izo twahagaritse, hari izo twebwe twanditse inzandiko zifatika zibabwira ko tubahagaritse gukora mu Rwanda. Abo twahagaritse gukora mu Rwanda nuko twari tumaze igihe kinini tugenda tubagenzura, tugasanga biratuma abanyarwanda bacikamwe ibice, tugasanga biratera amakimbirane menshi, tugasanga abantu barasubizwa inyuma aho gutera imbere. Ubu ngubu ntituzabyihangana. Itorero rishyashya cyangwa se umuryango ushamikiye ku myemerere bushyashya hano mu Rwanda byasaba iki? Bisaba ibintu, bisaba kugira ibyuzuye bisabwa n'amategeko. Kuvuga ngo bagomba kuba bafite inyubako yuzuye. Bagomba kuba bafite inyubako yujuje ibisabwa, bagomba kuba bafite ubufatanyabikorwa n'akarere, bagomba kuba bafite amashuri asabwa, kuko cya gihe cyo kutubahiriza amashuri cyararangiye. Yewe uretse n'ibyo, guhera 2018 ibyo nibyo byasabwaga n'ubundi.